Uyu munsi arambwira ahantu ziriya mbaraga afite azikura. Ahora anesha Abafilisitiya, n'ingabo zacu yarazimaze, ariko yanze kumbwira ahantu ziriya mbaraga ziva. Ariko uyu munsi arabimbwira. Ngaho kunesha intare se, umuntu muzima ufite imbaraga nk'izanjye yabasha kurwana n'intare akayitsinda? Ahubwo atinze kuza. Icyo nzi cy'uyu munsi arabimbwira, arambwira aho ziva, arahambwira. Sinzi ndebe Delila arimukumbuye kuba biriya bisifilisitiya ndabikubise. Delila. Karibu rwose. Iminsi myinshi cyane, wari umaze n'iminsi utanatugenderera. Ndananiwe. Ni karibu. Murakoze cyane. Uvuye hehe se? Hariya narimo ndarwana n'intare. Uvuye kurwana n'intare? Yari ishwanyaguje, ariko twizeye Imana. Oya se. Ariko se Aka kantu se wasoma nako wari wanteguriye? Bubaye uretse wabanje ukambwira ahantu ziriya mbaraga uzikura koko. Oya, ziriya mbaraga ko nabonye ziza, reka mbanzemo nanjye numve. Oya, bubaye uretse, uranywa mu kanya. Wakwihanganya ukambwira ahantu ziriya mbaraga uzikura. Ni ukuri ziriya mbaraga nanjye mbona ziza. Oya, wibwira ngo ahantu ziriya mbaraga uzikura. Umuntu wica intare se? Mbese nta kintu ndusha abandi, ni imyitozo myinshi na Sha, wakwihangana Ibintu byoroshye. ukambwira ko ngukunda koko. Oya, nanjye urabizi Ntabwo ndagukunda. nzakuvamo. None se nakwemezwa n'iki ko unkunda kandi nkubwira ibyo, ngusaba ibintu ukanga kubikora? Umva Delila, nanjye ntabwo nakubeshya. Oya. Ntabwo nakubeshya kandi sinakubabaza. Nutabimbwira nta rukundo ruba rubirimo. Kandi ngukunda, ndagukunda. Unkunda se, uraba unkunda gute koko utabasha kumbwira ahantu ukura ziriya mbaraga? None se ziriya mbaraga ubundi urashaka kumenya aho ziva kugira ngo bikumarire iki? None se ubu koko gukundana n'umuntu wica intare? Ibyo ariko ni ibintu bisanzwe, nawe wagenda Ubu se ukabyitoza. ubu ngubu Nanjye mbona bizi ubu ko ugiye sinzi. Delila nakwica intare? Nawe wayica n'imyitozo Sha, byose. wakwihangana Oya, ukambwira. ihangane musheri. Ihangane, ni ukurumbwira ahantu ziriya mbaraga uzikura. Ihangane pe, ntabwo ziriya mbaraga nanjye mbona bizi, nakubwiye ko ndi ko mbona biza pe. Wambabariye, Samusoni. Dore urabizi ndagukunda, ariko Oya, ntabwo nkunda. Ndagukunda pe. Ubaye unkunda wakabaye umbwira ahantu ziriya mbaraga uzikura. Wakwihangana ukambwira igihe cyose tumaranye. Delila, singukunda koko? Ntabwo nkunda. Ntabwo ndimo ndibaza impamvu urimo urambaza ngo ziriya mbaraga ngo Ntabwo zivahe. waba unkunda ngo wange ku mbese umuntu ukunda ntumubwira ibintu byose? Njye ibintu byose ndabikubwira pe, kandi ngerageza kukubwiza ukuri. None se Ukuri niba keza. Oya, none se Ariko niba ubimbwira byose, kubera iki iki cyo utakimbwira? Ariko njye nta kintu mba naguhishe pe. Wambabariye koko. Nta kintu mba naguhishe, ahubwo uretse mbanze nywe ku mazi, ariko nta kintu mba naguhishe, ni ukuri. Njye ngerageza kukubwiza ukuri kandi urabizi ko ngukunda. Oya, ntabwo waba unkunda ngo nkore ibi. Ndagukunda cyane, ndagukunda cyane cyane. Wamfashije ukabimbwira koko. Chérie, ubu ubu nkubwire ngo iki koko? Ni ukuri, ihangane umbwire ahantu ziriya mbaraga. Ese umuntu urica intare, ngo uvuye kwica intare, ese ubu Ahubwo ariko rero yari inoroshye rero y'uno munsi. Yari Ntabwo ari yoroshye. nk'aya duheruka kwicira ahandi mu ishyamba ahantu. Ngaho Y'uno ibaze. munsi yo ntabwo yanangoye. Ngaho rero mbwira ahantu ukura izo mbaraga zo kwica intare. Chérie, urabizi nta kintu naguhisha, ariko nawe urabanza usezeranya akantu. Kubera icyo uri kumbazaho imbaraga ziwe? Oya, nk'uko umbwira ibindi byose, ihangane n'iki ngiki ukimbwire nta mutima mubi. Wamfashije ukabimbwira koko. Chérie, buriya rero kuva nakavuka, iwacu njye ntabwo baranyogosha umushatsi. None se niho izo mbaraga uzikura? Imbaraga zanjye buriya zibera mu mushatsi. Yo disi. Oya, wikoraho. Imbaraga zanjye ziba mu mushatsi, nta handi. Ziba mu musatsi? Kandi urabizi ndagukunda, ariko nibanga ntuzagire ubibwira. Nta muntu n'umwe nzigera mbibwira. Buriya Abafilisitiya bamfashe, hagize umuntu unyogosha, imbaraga zanjye zose nahita nzibura zose. Hagize Nta umuntu ukogosha ubu ngubu n'intare, ntabwo wakongera kurwana Ubwo nanjye nayo. Nanjye nambaye nk'umuntu usanzwe. N'abari Abafilisitiya buca, ntabwo wakongera kubica. Byose zahita ziyoyoka. Kuva iwacu ntibaranyogosha. Ntabwo baranyogosha tu. Yesu we! Ubu rero niyo mpamvu nanjye ubona nyine bizi uko nguko, imbaraga nahaye n'Imana, nahawe n'Imana. Chérie, ariko ntuzagire ubibwira, iryo ni ibanga. Nizera, nta muntu n'umwe nzigera mbibwira. Kuko banyogosha byaba ari ikindi kintu kibi, ntabwo na Ngaho, ngaho noneho shyikira. Uri kumva ariko n'ukuntu Araryoshye. karyoshye? Chérie, nawe utanga keya. Ongera gotomera ushira inyota. Ndumva naniwe rero, ariko rero chérie wanjye. Urananiwe? Ndananiwe pe. Ariko nibyo nyine, ntabwo wabura kunanirwa, usa umuntu uvuye kwica intare. Ntabwo nta byari birenze. Karyama. Uryamye hano harya ngo uyu musatsi ngo ntabwo barawukogosha kuva nawe akavuka, Samuso yasinziriye. Kanze nkwereke sha, ngo ntabwo barakogosha umusatsi, reka nze nkwereke jyewe ndashirwa nkumazeho.